I greet you in the name of Jesus, you people, friends who are following us on this YouTube channel. Yewe uvugana namwe nitwa Evangelist Goreti Muhongerwa. She's called Goreti Muhongerwa. Ndi kumwe n'umutware wanjye yitwa Pastor Sylvester I'm Nsengimana. Sylvester Nsengimana. Tunejejwe rero no kubagezaho ubutumwa bwiza. We are glad to share with you the message of the word of God. Dufite ikiganiro gifite umutwe uvuga ngo menya ukuri kwa kubatura mu byaha. So in this message we have a theme called Know the Truth that sets you free from sins. Abantu benshi bakora ibyaha kubera ubutamenya. Many people sin because of ignorance. Bakisanga mu bubata bw'ibyaha. And they find themselves in a bondage of sins. Ariko uyu munsi twaje kubatangariza ukuri kwashobora kubabatura muri bwa bubata bw'ibyaha. But today we have come to tell you the truth that will set you free from sins. Ijambo ry'Imana muri Yohana 8. The Bible tells us in John chapter 8:32. 8 umurongo wa 32. The chapter John chapter 8 verse 32. Reka tuhasome twumve ko ijambo ry'Imana ritubwira. Let's read it. Ari nawo mutwe w'ikiganiro cyacu. And that is the heading of the teaching of today. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababata. So the Bible tells us you shall know the truth and the truth shall set you free. Iyo hariho kubatwa nuko haba hashobora no kubatuka cyangwa kubohoka. When there is bondage, it means that also deliverance is possible.
nkuzaniye inkuru nziza rero ikubwira ko ukuri kubasha kukubohora mu cyaha ni ijambo ry'Imana. I bring you the good news that will tell you that it's possible to be set free from the powers of sin. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zibatura umuntu mu bubata bw'ibyaha. The word of God has power to deliver you from the powers of sin. Ijambo ry'Imana niryo ribasha kugukura mu bubata bw'ubujura waba warabatiwemo. So the word of God has power to deliver you from the sins of stealing and other sins. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zibasha kugukura mu bubata bw'icyaha cy'ubusambanyi. The word of God has power to deliver you from the sin of adultery and fornication. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zibasha kugukura mu bubata bw'uburyo butandukanye. So the word of God has power to deliver you from different kinds of bondage. Ushobora kwibaza uti ni gute n'abandi imbata ko can ask numva your- mbohotse ibyaha ko mbikora nezerewe nkumva mfite umudendezo imbata ko ari iye ibasha gukoreshwa ubucakara. You can ask yourself, how am I bound? Because I know that slaves are these ones that are, doing things like that. But how am I bound? How am I bound? How can I say that I'm bound? Hano muri Yohana muri iki gice cy'umunani umurongo wa 33. Here in this chapter of John, chapter 8, verse 33. Abayuda bibajije icyo kibazo nk'icyo wakwibaza nawe. So these Jews asked themselves this kind of question, as you can also ask yourself this Uyu question. munsi ushobora kuba uri umwana cyangwa uri umuntu wavukiye mu muryango w'abantu bakijijwe. Today you might be somebody who was born in a family that has known Christ. Ukavuka ubona iwanyu basenga bakagutoza gusenga ariko mu by'ukuri utarakijijwe. And you get to live in a family that has a background of Christianity or background that pray, that read the Bible, but I tell you find yourself you are not saved. Ukavuga uti data kuko ari bishop, kuko ari pasiteri cyangwa se apotre. You say that because my father is a pastor, is a bishop, is apostle, ibyo birahagije kwitwa umwana w'Imana. and you think that is enough to be called a son or daughter of God. Ibyo birampesha uburenganzira bwo kuzajya mu ijuru. And that you say that this gives me the right to go to heaven. Ukumva ko utari imbata y'icyaha. And you think that you are not a captive of sin. Ariko aho uba wibeshye. But I tell you, you are deceiving yourself. Reka dusome wa murongo nababwiye wa 33. Let's read John chapter 8 verse 33 and we see what it says. Baramusubiza bati ko turi urubyaro rwa Aburahamu akaba ari ntabwo twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese, none uvugiye iki ngo tuzabaturwa? Okay, they answered him, we are Abraham's seed and we are never in bondage to any man. Why do you say that you shall be made free? Bumvaga ko nta bubata barimo, bumvaga ko ari urubyaro rwa Aburahamu kandi Aburahamu ni se w'abizera. They were considering themselves free because they are descendants of Abraham. Nkuko nakubwiye ushobora kuba waravutse muri uwo muryango w'abakristo w'abakozi b'Imana bakorera Imana ariko ukabura imbata y'icyaha utabizi. And like you can say that because I was born and I was raised in a Christian family and I am not bound, but you deceive yourself. You might be bound, you might be a slave of sin. Ariko ijambo ry'Imana riratwereka neza ko umuntu ukora ibyaha ari imbata y'icyaha. But the word of God tells us that anyone who sins is a slave of sin. Ibyo tubisoma ku murongo wa 34 hano kuri Yohana ubwo Yesu yasubizaga aba bayuda igihe bamubazaga bati ko tuzi ko turi urubyaro rwa Aburahamu kuki uvuze ngo tuzabatura. So here we see this in verse 34 where Jesus answered them that very very I say unto you, whoever commits sin is a servant of sin. Yesu yarabashubije ati ndababwira ukuri n'ukuri. Reka dusome. Yesu arabasubiza ati n'ukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha. Jesus said very very I say unto you, whoever commits sin is a servant of sin.
icyo cyaha wananiwe kwihana ngo That ukireke sin that uri imbata you yacyo. failed to repent of, you are a slave of that sin. Ariko uyu munsi tukuzaniye inkuru nziza ikubwira ko uyu munsi niwumva ijambo ry'Imana ukaryizera rirashobora kukubohora muri cya cyaha. But we bring you good news that if you believe in the word of God, this word is going to deliver you from the powers of sin. Kuko ijambo ry'Imana ni Yesu Kristo. Because the word of God is Jesus Christ. Ntabwo ijambo ry'Imana waritandukanya na Yesu. You know, you cannot separate the word of God from Jesus. Yohana igice cya mbere, Yohana ubutumwa bwiza igice cya mbere umurongo wa mbere hatwereka neza uburyo Yesu Kristo ari we jambo ry'Imana. If you look in John chapter 1, you find that it says that the word of God, Jesus was the word of God. Wowe rero wumvira ijambo ukaryizera ukizera ko rishobora kukubohora, rirakubohora. You who believe in this word and you believe that it will set you free, indeed it will set you free. Kandi nirikubohora urabubohotse And when by'ukuri. it sets you free, you will be free indeed. Yesu Kristo yakubohoye ububohotse When Jesus by'ukuri. Christ sets you free, you become free indeed. Ijambo ry'Imana niko ritubwira hano That's kuri what 35 of God muri tells iki us, gice cy'umunani. on chapter 8 verse 35. 36 plutôt. Yeah, it says verse 36, chapter 8, John chapter 8 verse 36. It Haravuga says, ngo nuko umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. it says, if the Son sets you free, you will be free indeed. Yesu Kristo yo yakubatuye ku cyaha ubu batutse When by'ukuri. Jesus Christ sets you free from the powers of sin, you are free indeed. Ntabwo wongera kuba imbata y'icyaha. You no longer become a slave of sin. Kuko yinjira muri wowe iyo umwakiriye, yinjira mu He mutima wawe enters into your akaguhindura, heart and he delivers you. ugahindura imitekerereze yawe. And he changes your mindset. Iyo wakinguriye Yesu akinjira mu mutima wawe, ntabwo uba ukiri uwawe ngo wigenge, to Jesus, you are no longer master of yourself. ahubwo uwemera kuyoborwa nawe, But you become a servant of Jesus and you are led by him. kandi abayoborwa na Kristo And Yesu ntabwo bashobora those who kuyoboka are led by inzira, Jesus Christ can never be astray. nta nubwo bashobora gukora ikibi kuko Kristo Yesu abayobora mu And they nzira cannot nziza. sin because Jesus directs them in the righteousness. Umukristo wamaze kwakira Kristo Yesu nk'umwami A n'umukiza we, believer who has already received Jesus Christ in his heart, ikimugaragaza ko ari umukristo nyakuri what nuko shows ijambo ry'Imana that riguma muri we. he has a word is because the word is in him. Hano iyo dusubiye hejuru kuri uyu murongo wa 31, ijambo ry'Imana ritubwira neza ngo nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati, And when you look on verse 31, and he says, and many of the people believed in him. ati ijambo ryanjye niriguma muri mwe muzaba muri abigisha banjye nyakuri. That if my word is in you, you will be true disciples. Ndavugana nawe wowe mu Kristo unyumva, nuguma mu ijambo ry'Imana nibwo uzaba uri umukristo I'm telling nyakuri. you person who is watching me, listening to me, if you believe in the word, you will be the Jesus disciple. Ariko nukora ibyo wishakiye binyuranye n'ijambo ry'Imana, ukajya inyuma y'ijambo ry'Imana, ntabwo uzaba uri umukristo nyakuri. But if you do the things that are contrary to the word of God, you are not a true disciple. Ariko kuri kw'ijambo ry'Imana nuko tugomba kuguma mu ijambo ry'Imana, tugakunda ijambo ry'Imana, tukaba mu ijambo, nibwo tubasha guhinduka ab'Imana ishaka ko tubaho. Let me tell you, if you only believe in the word and you walk according to the word, that's how when you are going to do the things that are in the will of God. Ijambo ry'Imana muri Yohana ibice 12 umurongo wa 6. So if you look in John chapter 14 verse 6, hatubwira neza ngo Yesu Kristo niwe wivugaga avuga ati nige nzira n'ukuri n'ubugingo ntawe ujya kwa data ntamujyanye. so it's here Jesus was saying that I am the way, the truth and life. Kristo Yesu niwe nzira n'ukuri, iyo wamwakiriye mu buzima bwawe akumenyesha ukuri kose. Jesus Christ is the truth, and when you believe in him, he shows you the whole truth. Ntabwo wongera kuyoba inzira You ukundi, no longer go astray.
kuko akuyobora, because he guides you. kandi abayobora bayobora neza. And those whom he guides them well. Wowe uduteze amatwi turakwifuriza kugira ngo ubeho mu buzima buyoborwa n'ijambo ry'Imana cyangwa Yesu Kristo. You who are watching us, who are listening to us, we urge you to be guided by this word of God. Ijambo ry'Imana iyo turisoma ni Imana ibivugana natwe. You know, when we are reading the word and believing in it, it's like God is speaking to our hearts. Niyo mpamvu tuba tugomba kwizera ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana iyo uryizeye, icyo rikubwira, icyo rikwigisha ukacyizera, nibwo ribasha kukubohora muri bya byaha. That's why we have to believe in the word of God, because if we believe in this word of God, it's the word that will transform us and it will make us defeat the sins. Tubohoka kuko twumvise ijambo We get tukaryizera. set free because we believe in the word. Kandi ibyo nanone tubisoma mu ijambo ry'Imana mu Baroma ibice 10 umurongo wa 17. We also find that in Romans chapter 10 verse 17. Hatubwira neza ngo dore kwizera kuzanwa no kumva kandi kumva ijambo Here ry'Imana. it says that faith comes by hearing, and not by hearing but hearing the word of God. Urumva rero ko ijambo ry'Imana rifite imbaraga zibasha kukubatura igihe waryumvise ukaryizera. You can see that the word has power. When you believe in that word, it sets you free. Ijambo ry'Imana ni ubugingo. The word of God is life. Ijambo ry'Imana ritanga ubuzima. The word of God gives life. Ntugakerense ijambo ry'Imana ngo Don't risuzugure despise kuko the word rifite of imbaraga God. It zikomeye has zagukiza. power to save you. Ndakwifuriza guha agaciro ijambo ry'Imana. Wowe uduteze You amatwi, who is watching us on this channel, I urge you to believe in the word of God. ndagushishikariza gutega amatwi ijambo ry'Imana kandi I urge ukaryizera. you to listen to watch and meditate upon the word of God and believe in it. Ntufe kuryumva gusa, ahubwo ukora icyo rigutegeka. Don't only hear it but do what it says. Nuryumva ukaryizera ugakora icyo rigutegeka, rizabasha kukubohora. If you hear it and believe it and do what it says, it will set you free. Natwe tubabwiriza twakijijwe kubera iri jambo ry'Imana. We who are telling you this, we also got saved because of the word of God. Iyo tutaryumva ngo turyizere, ubu natwe tuba tukiri imbata z'ibyaha. If we didn't hear it and believe in it, we should also be still slaves of sin. Ariko twarabohotse, tubohowe n'iri jambo ry'Imana tubabwira. Because of the word of God we are preaching to you today. Hari abantu bafata ijambo ry'Imana uko bishakiye, bakumva ko ari ibisanzwe, bakumva nta gaciro barihaye. The word of God as just ordinary. Ariko abo ngabo barata amahirwe yo kubohoka kuko batamenya ukuri kuri muri iri jambo. Ariko mwese abaduteze amatwi, ndabashishikariza kugira ngo mujye mugira umwete wo kumva ijambo ry'Imana, ribashe kubakiza, ribashe kubabohora. Love the word of God because Ijambo it will set you free. Rirabohora rigatanga ubuzima hatari ubuzima. Sets you free, it gives you life where there is no life. Ijambo ry'Imana rizura ibyapfuye. The word of God resurrects the things that have died. Rifite imbaraga niyo turebye ibyo tubona muri iyi si byaremwe n'Imana, byaremwe n'ijambo ry'Imana. Because if you see the creatures, the creation here, they were created by the word of God. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ari ikintu cy'ingenzi ku muntu uritega amatwi akariha agaciro. That's why the word of God is very crucial if people who listen give it attention. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zibasha kongera kukunga n'Imana igihe watandukanijwe nayo kubera ibyaha byawe. The word of God has power to unite you, to reconcile you with God if you have ever got separated from God because of your sins. Ijambo ry'Imana ni indererwamo twireberamo tukamenya uko duhagaze hagati yacu n'Imana. The word of God is a mirror to show us how we are in front of God. Ijambo ry'Imana ni itabaza rimurikira ibirenge byacu. The word of God is light to show us, to guide us in our path. Ndagukundisha ijambo ry'Imana. I urge you to love the word of God. Menya ukuri kw'ijambo ry'Imana niryo ribasha kukubohora mu bikoshye byose. Know the truth in the word of God because it's a one that will set you free. Ijambo ry'Imana rihesha amahoro ababuze amahoro. The word of God gives peace to those who don't have peace. Risubiza ibyiringiro mu bari batakaje ibyiringiro. It gives hope to those who are hopeless. Menya ukuri kw'ijambo ry'Imana gushobora kukubohora. Know the truth of the word of God that will set you free.
dusoza ikiganiro cyacu, as we conclude this theme, ndabifuriza mwese kugira inshuti Yesu Kristo, cyangwa kugira inshuti ijambo ry'Imana, ugakunda ijambo, ugakunda gusoma ijambo, ugakunda kuritega amatwi aho abakozi b'Imana barivuga, kuko ntabwo rizagusiga uko wari uri. I urge you to love the word of God, to believe in it, to love where they preach it, because when you love it and believe in it, it will set you free. Ahubwo rizasiga riguhinduye. It will set you free, to transform you. Menya ukuri kubasha kukubatura mu byaha byawe. The truth that will set you free from your sins. Ukuri tubonye rero kubasha kubohora umuntu mu byaha bitandukanye, tubonye ko ari ijambo ry'Imana. The truth that will set you free from your sins, we have found that it is the word of God. Kandi ijambo ritweretse neza ko Yesu Kristo ari we jambo ry'Imana. And we have discovered that Jesus Christ is the word of God. Kandi ngo iyo yakubohoye ububohotse bwose. And when he sets you free, you become free indeed. Uwiteka Imana iduhana umugisha, reka dusenge. May God bless you. Let us pray. Uwiteka Mana nyirimbaraga, Heavenly Father, ndagushimye. I thank you. Tubashije kuvuga ijambo ryawe nk'uko wariduhaye. Preach the word of God as you have given it to us. Nsengeye abantu bose badukurikiranye kuri iyi channel. I'm praying for all your people who are watching us. Ndagusaba kugira ngo umanuke inyuma y'iri jambo tunyujijemo. I pray that you come behind this word. Urikomeza mu mitima y'abantu bose bariteza amatwi ribashe kubahindura. Confirm it in their hearts and so that they can be transformed. Nk'uko ijambo ryawe ritajya rimanukira ubusa. As we know that your word cannot come in vain. Reka iri jambo wariteza amatwi wese ribashe kumugirira akamaro, ribashe kumuhindura. Let anyone who has listened to this word, let him be transformed. Urakoze Mana isumba byose, gukiza n'ukwawe. Thank you Lord, because saving is yours. Reka iri jambo rigende rikize abari imbata z'ibyaha, ribashe kubabohora, ribagira bumudendezo mu izina rya Yesu. Let this word go and set free all the captives of sin. Reka kandi abakumenye Yesu Kristo babashe kuguma mu ijambo ryawe, kugira ngo babashe gukomeza kuba impumuro nziza aho bari, bagaragaze ubukristo nyakuri muri bo. And let all those people who are already born again or who are believed in the word, let them also continue to bear the fruits of righteousness. Urakoze Mana isumba byose, mu izina rya Yesu Kristo dusenze. Amen. Shalom.